kano njeri rombo suhuze nana wifuriza ikaze kuri TV 10 nkuko musanzwe mubizi mumenyereye kare ya Kananga iyo ukikumva uhita wumva ko twageze mu makuru ya sinema yewe ubageze ha makuru ya sinema ndipo nk'ibisanzwe uyu munsi ntabwo ndi ngenyine gusa mbere yuko mbabwira abantu turi kumwe ndashaka kugira ngo mbabwire filime tugiye kuganiraho iyi filime yitwa Zanduru niyo filime ya mbere muri uru Rwanda igiye kuba filime iri musical cyangwa se yo yindirimbo ishingiye cyane ku muziki iyi filime yitwa Zanduru ni filime ishaka kwerekana ubuzima bw'abasore babiri cyangwa se abahanzi babiri baba bafite impano zidasanzwe mu kuririmba ariko urugendo rwabo rw'iterambere ntago rwaboroheye bitewe na byinshi bagiye bahura nabo nabyo cyangwa se nibyo bagiye nabo ubwabo bishoramo ni filime iri buze kugaruka cyane kuri kubuzima n'ubundi bw'abahanze abahanzi ubuzima basanzwe bacamo ubuzima basanzwe babamo ndetse mugende munabona bazajya bagenda babereka kuburyo uzajya nawe utekereza uhe ariko bira bintu na Tom Cruise yabiciyemo so birashoboka ko yaba yarabiciyemo cyangwa se atarabiciyemo ariko barabanyuza inyuma ya kamera babereke ubuzima bahanzi bagenda babamo byose muzabibona muri iyi filime. Iyi filime rero yitwa Zanduru mbere yuko twinjira duganira n'abahanzi mfite cyangwa se n'abakinnyi b'iyo filime mfite reka tubanze turebe trailer y'iyo filime. Zanduru. Karukuru kumuziru ransajije. Simna mimi mwiza. Uri dukangisha. Simuri tiguye. Ntagwana kariza ni ibibazo. Judy Entertainment ndetse na 100 Pixels Production. Babazaniye ya filme y'uruhererekane mwarimu maze iminsi mutegereje muri benshi. Zanduru. Ni filme nziza cyane ivuga ku buzima bahanzi b'umuziki banyuramo umunsi ku munsi. Ni filmi ikoranye ubuhanga ndetse irimo abakinnyi bashyashya kandi b'abahanga cyane. Zanduru ni guhera tariki ya 9 Werurwe saa 3 n'igice z'umugoroba kuri TV 10. Alright, nkuko mumaze kubireba rero iyi filime muzajya muyikurikirana hano kuri TV 10 kuva ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa gatatu uyu munsi ndi kumwe na bamwe mu bakinnyi bakinnye iyi filime. Harimo Braze ndetse na Fighter P. Deka ntangire mbaye ikaze Braze. Murakoze cyane. Iyi filime mwayigeze mu mote. Iyi filime ngiye particularly nayigeze mu kubera ko ndirimba. Icyo nicyo cya mbere cyayinjirijemo umugabo mu manager bita Alex. Twarahuye abinganirizaho aravuga ati ndabona ufite potential ushobora kujya muri filime ukabikora neza. Ndavuga ati nanjye I can give my best barankastinga barantoranya naho Fighter P na urebye nta gitandukanye kinini cyane na mugenzi wanjye ikintu cya mbere cyaduhesheje amahirwe yo kugaragara muri iyi filimi cyangwa ko bamwe mu bakinnyi bayigize ni uko ubusanzwe mu buzima busanzwe dusanzwe turi abamizisi so rero mubari bagize gahunda yo gutegura iyi filimi urumvamo Alex muyobozi usanzwe managing abahanzi batandukanye ni usanzwe n'ubundi uzi ibijyanye n'abahanzi cyane twese yari asanzwe tuzi adushyira mu mubare w'abagomba gutoranywamo bagende ku byo bo bagenderagaho nanjye mba umwe mu bagize ayo mahirwe yo gukinamo guhuza uruganda rw'umuziki n'uruganda rwa sinema kuri mwebwe bisobanuye ni ihe shusho bibaha nkuko wari umaze kubivugaho muvi n'ubundi vuga ku buzima bw'abahanzi icya mbere ni amahirwe yo kugaragariza abasanzwe bakunda abahanzi ese ubundi iyo usibye kubona indirimbo urabona indirimbo ifite nk'iminota 5-3 ariko hariho umuntu wibaza ngo ni gute yayikoze icyumweru cyose yirebye iminota 3 gusa so ntekereza ko ahariyo mahirwe yo guhagararira abahanzi bagenzi bacu tukagaragaza imbaraga ziba zakoreshejwe kugira ngo ba bantu babone ya produit babahaye mbere ya byose filime ni mwebwe ishingiyeho anda ni iki mwiteze ku banyarwanda muranabizeza iki none mwebwe nk'abakinnyi icya mbere nuko turi bashyashya bagiye kubona ibintu bishyashya ikindi movie iratandukanye n'izindi movie nk'uko wari wabivuze it's musical bitigeze bibaho mu Rwanda ubwo nicyo nacyo ni ikindi kintu gishyashya kije ikindi iyi movie iteguye neza haba ku bakinnyi haba ku ba producers
haba ku kintu ikintu cyo cyo cyose kimeze neza rwose ukuri ku Imana iyi movie bayirebe bazambwira Awisi ya hinduka zahara buri munsi zirikana kuri kiremwa cyanjye yo nyetera yetera yetera yo Izo rero ni zimwe tara muri iyi filme Zanduru muzabona muri filme Zanduru gusa ntago aribo bonyine nkuko mubibonye n'abahanzi babashije yaba kuri mukuririmba yaba mukurapa meme no muri acting mwabonyemo mumaze kubonamo imwe kamwe mu gasene gatoya kazaba kari muri iyi muri filme gusa ntago arako gusa ndibuze gukomeza mbatera amatsiko gusa ubu ngubu turi kumwe na nabandi bakobwa gusa mbere yuko tuganira nabo nanone reka twongere duce mu kande gace gatoya kari muri iyo filme tubereke umwe mu bakobwa uzaburimo ubundi tuze tuganira nabo bakobwa ariko shu wanjutse shuka gute se bibi n'ese ibintu byo kurari wa byari birimo Come on, your girlfriend doing this? Girlfriend, wa we? Girlfriend, we suta chivone rumanya. Kani jambo na wazi akunua ra shau. No, chacha chivajir. Aku zijetu mara ni baby. Skoto mara ni mnyaki neus. Ego sikuwa mustai. Utu kagua tu sisi tuwa kuashoche. Nana kama kaya kaya, ijoandi kama kaya ritsa kuri. Nihula mash umpa. Zadukupita. Oh yeah, baby. Nana sumba mazuri. Wabuza abafani zikwereka amaranga guti mu musane wawe. Oh ya bora kabdirika nabo. No. Kwari tudezi bintu sigaye ko. Twatwitse. Ntabwo gitemero. Zino ndirimbe duherutse gusora. Uzi ibintu birimo gukora muri uyu mujyi. Ya trendinze. Mujyi wose twagufashe. Ya ndirimbe ariko reka ntabwo ndi nayikunze. Ngo? Ntabwo nakunze. Ariko bebe wagiye ureka kumutenga ko. Ah, nakubeshya garanti. Wewe, chini na wewe na wanyo. Kumashwa juu ya kau. Oh, juu, chini na na. Oh ya. Chini na kujua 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 kujua. Kani ndiyo gitari? Wow. Alright, so uwo mwita Ikirezi Pamela ni umwe mu bakobwa nabo bazagaragara muri iyi filime gusa uyu munsi turi kumwe n'Ikirezi Pamela ndetse na Sharon Mutabazi reka nabo ntangire mbaye ikaze ikaze kuri TV 10 iriya sene tumaze kureba uyibuka wiki ni mwe yerekana umubano mbafitanye n'uri amusere muri afi yawe ubwo wahita kubaza umubano none umufitanye Iyi filme ivuga ku bahanzi imibereho yabo donc uko umubanza abayeho nyuma y'imiziki so mba ndi umukobwa ukundana n'umuhanzi udashobotse nyuma y'umuziki ubwo iyo uvuze ngo nyuma y'umuziki mpita numva ko bishoboka kuba iyo agiye mu muziki akubangikanye byashoboka ndafomboye kuko ashagurira n'abandi bantu nkabyemera kuko ari mu muziki iyi role ukina subiramo twumve cyane uzabibona okay reka none ngaruke kuri Sharon Mutabazi ese n'ubwa mbere ukinnye filme cyangwa iyi filme niyo ya mbere yawe cyangwa hari andi mafilme agiye ugaragaramo n'ubwa mbere nari nkinnye filme niyo filme ya mbere nari nkinnye muri filme Zanduru nyina nitwa Lisa mba ndi umukobwa navuga ubushaka gutwara umusore uyu nguyu kubera ko mba mukunda cyane nyamara nafo gusa mba mukunda kurushwa nkunda eh niyo mpamvu rero nshyiramo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo mutsindire filime ubundi ubukina character si ngombwa ngo ibi ari yawe ahubwo we expressing ibindi ubundi buzima undi muntu acamo so biba ari byiza rero nkatwe abakobwa nkuko mu gihugu twahawe ijambo kuba twaba involved mu bintu nk'ibyo ngibyo natwe tugakina nkuko n'abahungu bakina biba ari byiza cyane so noneho ni gute umukobwa ashobora kwitwara ukurikije hall ufite uyu munsi ya muri Zanduru iyo ukundana n'umuntu ubumwizeye
hari ibyo umwizeraho hari n'uguha impamvu yo gufuha ari nabyo bizagaragara muri film hari umuntu uguha impamvu yo gufuha hari no nta bura buzima ni benshi bahura nabwo ariko hari n'abaterigeze bahura nabwo kuko batigeze bamuha impamvu yo kuba umutima we wahura uhagaze so iyi ni inyigisho iri mwahangaha yerekana imibereho abanzi babayeho kubayibamo bitavuze ko hari n'abandi bitabaho so nyine hazamo kwihangana ugapfusha ukarwana intambara ikomeye hari naho ugera uka giving up kubona ko umuntu nyine ntagari uwawe hari n'igihe uhatana ukagiraho ukabona ko nyine ni impamvu z'akazi reka mbashimire cyane rero uyu yari Kirezi Pamela ndetse na Sharon Mutabazi gusa mbere yuko nzana abandi bantu bari muri iyi filime reka tubanze turebe agace gatoya gakinwamo na Sharon Mutabazi akosha amabore bigemba navugirije amoni koko aka boss rekana nibyo uko ngwe no mubwire kwire biki nitabuse nkubwire excuse baby kam baga tena no mara zisinzi za bambere okay bityo wiyi filime ari we Sibomana Gilbert reka mbahe ikaze Alex nakoze cyane eh ko tutari dusanzwe tukumenyereye muri filime eh bigenze bite Alex tumwitege mu yandi mafilime menshi cyangwa bigenze bite wikanze iki byari ko kuba atitumvikana atari mu muziki eh ugahubwo tuko tukumereye mu muziki ukavugarutse mu muziki wa filime so ndi mu muziki wa filime ya nuko ni filime ivuga ku muziki niyo mpamvu nongera nkagaragaramo so ni ukuvuga ngo iyi filime wayikoze kubera ko wayijemo nk'umuproducer kubera ko ivuga ku muziki cyangwa n'izindi filime ubu ngubu ushobora gutangira kuzikora mbere na mbere tukwitege muri uru ruganda rwa sinema iyi ni sezo ni amaseri reka tubaze turebe seri uko zingana zose ko dateganya gukora nyinshi zishoboka cyane so ubwo ni imana nibwo umuntu yatekereza ibintu ariko ntabyo ndatekereza ibyo natekereza byose ndacyari mu muziki nanone kubwira filime ni igitekerezo cyanjye ndemeye wa Alex natekereje mpuye n'umwanditsi wa filime wayanditse witwa Neil Taroje bana nabazaza hano mubone nari nsanzwe mbona ibintu bibera mu muziki abantu bagafata ibyo babonye kuri screen ariko ubuzima ndane bw'abahanzi njye nari mbuzi ko mbana nabo umunsi ku munsi nzi aho baryama nzi aho bakundana nabo nzi aho banywera nzi uko byose nabaga mbizi nkabibona ni igitekerezo ariko nta wundi umwanditsi wa filime nkavuga kubera iki tutazakina ubuzima bwa buri munsi bw'abahanzi so igitekerezo nkihereza umuntu wa mbere witwa Roger maze kukimuhereza ariko akaba 2015 naramubwiye ati ariko kuki utaza muri sinema kubera umuntu wo muri sinema n'ubundi icyo yumva arakora kuri contact yanditse filime nyinshi muzi za Seburikoko, Cité Made, Ndoto ni nyinshi so kuko nari nsanzwe muzi ko abikora niganya nawe muri kaminuza nibona nitabaje mbere araza ka kantu nitaga gukora akantu gato mbona kirangana gutya mbona cyane ushinga ufuru wa indirimbo ifite iminota ine kwishutinga ushobora kuntwara iminsi ibiri cyangwa umwe mu gitondo niba nkayizana kuri televiziyo ariko ntabwo icyo gihe we yambwiye ibintu bimbana binini
no kuri budget nari mfite nabo byari gushoboka so naje kwitabaza Judy Entertainment cyangwa Judite Judite ni muzamana kinamo ariko naje guhamagara yari muri Canada kuko nari mbizi nabo ku bintu bya cinema bizi yari yarabimbwa ashaka kwikira ariko we byari totale yari tutandukanye nibi muhaye igitekerezo cyakire hejuru nawe so aza no kuba executive producer kuko nuko nabwo byari maze kumbana binini ntari bibashe gihe Video na motion sawa kabisa Allo boss. Allo Kwizera. Mkuru imizi. Ya makuru ni meza kabisa yanyu. Nabonye abahungu bari kubikora neza. Iyo ndirimbo mwakoze ni nziza. Ya ni bisanzwe boss, ni bisanzwe tuzatwika kandi uzishima cyane. Na video mwarayikoze se? Oya video ntabwo turayikora. I mean video twarayikoze. Ariko umuntu tunganya amashusho yavuze ko hari amashusho amwe arimo kubura iyi scene yaba ari scene ishingiye kukuri kubuzima bwa muyoboke mu manager kuko uyu mugabo tumaze kubona no mu manager managing nawe bano bahanze so ntabwo ari ukuri hari byenda gusa nabyo baba burya iyo umwanditsi yandika akurikize nawe ibyo yumva yabonye hari twabaga turi kugana n'ibintu by'abahanze kabona riherereye agiye ku mashini so ubwo bivuze yuko hari nka idea yabagabonye ariko ibi nka kenshi aho bitandukanira iyo manejinga umuntu nta boss mbafite hano mu Rwanda ariko nk'izindi management z'abahanzi hanze usanga zifite nk'urugero nka Wasafi Wasafi hariho umuyobozi wa Wasafi hakabona n'abamanege b'abahanzi ubona babara abakozi ba Wasafi hano rero niko twabikinye niko n'umuri byakabaye bibano n'ahandi ahandi ntabwo manager agomba kuba ari we nyiri lebo kuko ni CEO ntabwo yaba CEO at the same time ajya kumanaginga n'abartist ariko rero twashatse kubigira professional hano ariko none ibyo manager ahoramo n'abahanzi ibyo ni byanjye bya buri munsi kumanaginga group iyi ni group ra mu manager muri filme ya managingaga group rero ni kuri ababaye umwe abameze gutyo n'abamaze gutyo so rero bafite management igende bahuza harabongera ngo muzabona bahozagira muri filme aho umwe aba ari muri gahunda ze undi n'abatekereza umuziki se byose rero bisa management kubihuza so wenda nuko akenye afite boss umuhamagara nyiri group cyangwa nyiri company we ni manager wa company ari managing umubabare bitewe gewe n'uburyo nibyo namaze kubona bitewe meme n'ibisobanuro bagiye bampaye abamuyoboke ndetse n'abakinnyi bamubanjirije kuri iyi ntebe ni birashoboka ko bitari byoroshye n'ubundi yego gufata amashusho ya filime ntago byoroshye ariko noneho niba hari andi mashusho wafashe muri filime itandukaniro ry'iyi filime n'ayandi mafilime wakoze ryaba riri aha itandukaniro cyane ryagaragayemo kubera ko nka production house 100 pixels yari koze filime n'ubwo ambitswe dukoze filime ya seri iri fiction bwari ubwa mbere kuko kenshi wasangaga dukora filimi zirangira ikamera nk'isaha y'iminota 35 ariko kugira ngo uzakore filime ya seri imwe wenda ifite iminota 20 uyirangize ukore kugeza kuri 12 urumva ni ikintu ntabwo twari tubimenyereye urumva byaratuvunnye ari uburyo bwa production na post production mu gihe cyo gutunganya amashusho byadutwaye umwanya n'imbaraga zirenze izo twajyaga dukoresha uyu munsi mu Rwanda dufite amafilime menshi ndetse muri iki gihe amafilime menshi arimo aribanda cyane mu mafilime y'uruhererekane abantu bari gukora amafilime bari kwibanda cyane mu mafilime y'uruhererekane so urebye iyi filime Zanduru ije mu kibuga iza isangamo izindi filime nyinshi z'uruhererekane kandi wenda zari zisanzwe muri iki kibuga zari zimaze wenda kumera nk'izihafashe noneho nkawe wayikozemo ni igihe cyizera uhabanyarwanda cyo kuvuga ngo twebwe twakoze iyo bwabaga iyi filime uburyo isa ntande hano muzayisanga ni ikihe cyizere wahabanyarwanda ubundi avuga ko ikiza kirigura ikiza kirigaragaza n'umuntu wese wayireba akareba so kuko abandi badana n'abandi barakora nk'uko ubivuze kandi bakora ibintu byiza ariko dukurikije inkuru y'iyi filime uburyo twayikoze amashusho amajwi urumuri uburyo abantu bagaragara ni ukuvuga ngo ugeranyije n'izindi ubona ko harimo itandukaniro twe twiha icyizere ko
umuntu uzayireba ntagiranya n'iza reba azabona ko ari imitandukaniro muri ubwo buryo bw'amashusho uburyo bw'amajwi uburyo urumuri rwagiye rukoresha kandi nanone ukongeraho n'inkuru ubwayo ko ishobora kuba itandukanye ijana ku ijana n'izindi abantu bari bamenyereye uwo rero ni Muyoboke Alex ndetse na Sibomana Gilbert Sibomana Gilbert akaba ari we DOP cyangwa se uwafasha amashusho y'iyi filime ndetse na Muyoboke Alex umwe mu ba producers b'iyi filime so iyi filime yitwa Zanduru ucyumva izina ryayo nyamuneka nta nubwo ukeneye ibindi bisobanuro mwababonye aba abahanzi mwababonye abahanzi bazagaragaramo bamwe mu bahanzi bazagaragaramo ari nabo bakinnyi bazakina ari aba main characters b'iyi filime urugendo rwabo ruzaba rurerure cyane nkuko Muyoboke abitwijeje urugendo rwabo ruzaba rurerure cyane kandi n'urugendo ruzaba rurimo ubuzima busanzwe bumenyerewe cyane mu buzima bw'abahanzi bivuga ngo niba wifuzaga kumenya uburyo abahanzi babayeho niba ufite umuhanzi runaka ukunda ushaka kumenya ngo ariko nyuma y'umuziki we uyu muhanzi abayeho gute iyi filime ije kumena amabanga menshi cyane y'abahanzi bivuga ngo uko byahinda kose ucyumva ko Muyoboke ayiri inyuma nta n'iyindi garanti ubukeneye ubundi njyewe rero ubageza iki kiganiro nk'ibisanzwe nitwa Paru gusa mbere y'uko mbasezera reka tubanze turebe akandi gaclipe gato cyane k'iyi filime Sayange agahinda kanyuza uyu mutima kwiheba ngagenda ngudafite intumbero kuhagarara mu bandi nk'igishushongwe uko niko watumye niyumva mu bandi ni wowe watangije iby'urukundo muri njye mbwira ya Nangaririmba za ndirimbo wakundaga Ikintu gakirafata Wajye kagusakuriza abantu Akwa jumba bari bumva ni gusakuza wowe Nishwa kwimba gahuru Wamanitse ijwi Umva mbere gutuma nkisomeye gitabo cyanje neza Nkura muri mudu Aho nishwa gutekereza ko urimo gusakuriza n'abaturanye wenduretse nanjye Fine Tanya ndiri mba muda haru bani mjoyuza wa shimishu. Umva abdiawa tukwa nukuri. Bdiawa tukwa kujia mwiri gusa kuliza banu. Mundi sumu gani wa papa wa umvizu ndiri mbuza za kumariichi. Haku mbutu wazo tukwa banu mufiti. Ubusi ututa wa wili gusa mbuza kumariichi. Watu kwa nditebi mumariichi. Iti jita wana wana chiku za mafranga. Nyacho nyinu mba nacho nyaku yemo. Nukurero. Jena hako nchuranga. Hako ndiri mba. Nanjye babikunda bazaba bagura umuziki wanjye. Shaburansekeje kweli. Ibyo birimbo byawe hari umuntu ubikunda? Nyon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 y
gusa uwo mugabo bari umukire kurenza uwo mwana warukeneye wa mama we arukeneye. So uwo mugabo rero gusa biza kurangira kwihangana cyangwa se guca muri process zo gushaka ingingo abandi bantu basanzwe bacamo bitamworoheye cyangwa se atabyishimiye aza guca yuwe inzira ya bugufi, bivuga ngo hari namakosa aza gucamo kugira ngo abone uburyo yabona izo ngingo kubera ko ziba ari nkeya zisigaye kandi abazikeneye ari benshi. Iyi ni filme yitwa rero Lost Life, ni filme irimo iraca kuri YouTube. So ni filme nabararikira cyane kureba kubera ko nayo ni filme ishamaje bitewe n'uburyo story yayo iteye. Ntago ari story nayo dusanzwe tumenyereye cyane hano mu Rwanda muri filme zo mu Rwanda, kubera ko ni story wumva ko ifite ukuntu ifite umwihariko, ifite ukuntu ifite umwimerere, ndetse ni story ubona n'uburyo yakinwe n'ahantu yagiye ikinirwa n'ahantu hose hagiye ari heza cyangwa se hafite uburyo haryoheje iyi filime. Reka rero mbashyiriremo trailer y'iyi filime, wenda tuzayigarukaho nyuma mu biganiro byacu by'ubutaha, wenda tuzanashaka na bamwe mu bayikoze badusobanurire impamvu yayo, uburyo iteye n'ibindi byinshi wenda muzagenda mwumvamo. Gusa iyi filime Lost Life, reka mbanze mbashyiriremo trailer yayo, ubundi ndagaruka noneho mbasezera. Nitwa Maya Ahadi Ines, ndi Kinigi. Mfite imyaka 20, mfite mama wanjye gusa. Ariko kibabaje kuruta ikindi, ni uko n'uwo mama mvuga ari mu marembo yacitse. Muri iyi si, hari abantu bafite imbaraga bibagiwe ko bafite ubumuntu. Ibyo bituma batita ku buzima bw'abandi bantu. Mama wanjye yasize imbaraga z'abikunda batita ku bandi. Ibyo bintu birambabaza. Tunagushakira na busi. Ayo mafaranga uvuga ni make cyane, ntashobora kwishyura.